amahitamo mfashe ni amahitamo ni amahitamo ni amahitamo ngize ni amahitamo ni amahitamo ni amahitamo mfashe Ndarushye mana nge nta nubwo mana sinshaka no kuzongera gusubira kuri amplitude kuzigiye twahereye none nta nubwo nge mukunda yambwiye ngo ntago nzi kuririmba nzashaka undi mu producer ndashaka kuzagusohokana kujyana ahantu gutembereza muri hoteli nziza iri Kigali nubwo mama keza hari ariko yo nkuri byo mbona muruta umunsi ninjiye kuzimu nzi ko nzabona ubuzima ngoshye utazi no gukora nibuza atanakora ndikora nikorera ishyano dore hano bimanitse nshuti zanjye ariko muririmba neza, you are so amazing. High five bro. Let's meet. Tuzajya Hello? Oui. Anu ejo naraguhamagaye ndinda ngeza nakubuze kubera nta network aziri wanyu nenge ufite inkuru ya hatari mwana. Ubu nse ko no allo? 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 Oui, non ndikumva neza. Ikubwe mwana ngejo hari hahiye nahuye n'abantu bariza byatari bafite amajwi umva dushobora gukoresha mu gitaramo cyacu kandi bikagiramo neza bikagenda. Urabeshya. Umva nabahanga byatari. Umva se. Barabyemereye? Shabaranyemereye nukuri. Urumva babyangara va muri aya sha ntago babyanga. Yes. Umva nese ko ndikumva azashya we. Umva azashya se nagusa. Ahubwo nahise nyine ndi gutekereza. Ese ubundi iracyari yo pfuko iki wazamutse ugakora practice naguze. Uzi ko muri cya gitaramo utazapresenta utarakoze repetition. Oya, umva mbabari ibyo nubivuge. Mbabarira umva ndi kwitoza hano mu rugo nago wabyumva. Byose mba ndepeta. Urumva niyo mbuze umwanya ngiye kuryama umva ndepetera mu buriri. Umva umuntu tutakoranye practice ntabwo azaza hano ngo present kandi ahangaza bari abantu barenze bashaka kugira ngo bya bintu byacu babiteze imbere. Ubwo rero sinzi ibintu buri giruze. Shamba bara ntimuzanya kirore yanjye nukuri. Ntabwo twayifaka nukuri. None se ubwo ngubwo mananje bimeze bite wa free wanyu kaza ko. Umva nyine bimeze nabi kuko batari kumaga ushya ariko nizere ko namwe muri kwitoza sibyo tutazakoresha igitaramo ugasanga nitwe dusebye. Oya twariteguye ibintu byose tubishyira ku murongo ahubwo ni ubura gusa kugira ngo uzi ibintu byose tubirangize abandi bose twamaze gukorana practice. Shabyihorere. Ahubwo wowe komperuka barakwimye uruhushya baje kurugwa bati. Cyane nkurunde. Barabyanze banze ko ntava ariko nakoresheje kata ya danje kugira ngo wanyemerere umva nzakubwira ntabwo nabivuga. Iyo kata rero niyo nshaka kugira ngo nanjye nyikoresha. Ni ibintu bikomeye ntabwo nabikubwira kuri telefone. Cyakora nzabikubwira turi kumwe. Bisungiki. Ngeze wambwira ukuntu wabigenje nanjye. Shava muri ayo nuza nzabikubwira.
yewe barimo kumpamagariramo rwose, reka nitaba uyu muntu asigaye, ibindi wowe turaza kubivugana, ugire nyine uze dukore project kare. Umwitabe se witabe umuntu ugenda ijerekani? oya no kureba ya nawe. Umva nanjye bari kumpamagara winyirya bareka ngo ukupe. Umva se. Sha kandi merci ku bwa update sha. Ahubwo se ko nanjye ndakupompa uyu muntu. Sawa? Jesus. Guys. Ahantu hazashya. Umva. Hazashya umva ko abantu bavuga. Carine. Poet. Ariko mawusha niwe muntu wenyine uzi kumamagara ku isi. Narenje ngaho ni muntu. Ibyo se wihaye ni ibiki? Cyo kwitaba gutyo. Nakubwiye ko umwana w'umukobwa yitaba karamba cyangwa presente. Uri kubyumva? Yego mabusha cyangwa wi nyine mu gifaransa. Erega mabusha nubwo ubona ngiye nimereye gutya nize n'udushuri duke ariko nari nzi ubwenge. Nenze ubwenge bya hatari ariko nabonaga amanota menshi cyane pe. Ariko mabusha usi n'ikindi kintu nabonye nakugira inama. Buriya nabonye hari ukuntu uzi igifaransa kandi igifaransa cyinshi cyane. Navuze nti rero hari uburyo twakibyazamo umusaruro. Vuga ngo umusaruro ku rwego rwo hejuru kikagera hejuru abantu bose bakatwemera. Byagenda gute? Ukuvuga ngo twafata igifaransa tukakigisha tukabikoramo umushinga. Numva twigisha indimi ariko tukibanda ku gifaransa noneho tugahera mu bana b'abakobwa wenda bacikirije amashuri n'abandi bana b'abakobwa babyaye inda nyine zitifujwe. Ubwo rero urumva icyo gihe tubigishije tukabigisha igifaransa twadukoze umushinga mwiza cyane. Noneho igifaransa juste nanjye nanagufasha kuko le français c'est une langue le plus intelligente ku isi hose. Ubwo tukakigisha byanyabyo. Carine ntukajya unseka. Uti le français c'est une langue le plus internationale ku isi. Ubwo nawe ukabona wajya wigisha igifaransa se? Ariko urabizi cyakoze ako kanura kankosoye nakigisha ngo reprise internationale nyine twakigisha kandi nakibyaza umusaruro pe. Ahubwo se mabusha hari n'akandi kantu buriya ko hari ukuntu nje ndeba nkabona wenda hari ukuntu nje ndeba n'ubundi uru rugo ntabwo uzarurambamo pe. Navuga rero hari uburyo ushobora kumfata ukanyijyanira iwanyu muri ibi bihugu by'abaturanyi nyine. Noneho nagerayo nkiga igifaransa nkakiga nashaka nkazaminuza nkaba umuntu urenze. Noneho nasaga kano mu Rwanda bakankurira ingofero nyine bakabona ko natwe turi abanyabwe, bakabona ko natwe abana b'imfubyi tuba tuzi ubwenge. Nanjye nkazanyibigisha ko nkakibyaza umusaruro. Ni ukuri ntabwo nazagupfira ubusa pe. Ariko Carine ntukajya usetsa, uzi ko wasetsa n'uvuye guta nyine. Sinzi ibyawe rimuba wirakaje handi wisetsa mba mbona ntazi ibyawe mbese. Ariko se ubundi wanyitabye kugira ngo mbwire ibyo nkubwira cyangwa wanyitabye ngo numve ibyo umbwira? Ari njye nawe ninde wari ukeneye? Mawusha ni mwebwe mwari munkeneye ngaho narinje noneho ngo mumbwire. Mawusha mbabaje pe ngaho ni muntu ngende nihute. Fata envelope uje kuzana ibirayi ibiro 3. Mawusha ibiro 3 akubanza wibeshye. Utu 3 ntabwo byakunda Mawusha. No ibiro 3 wapi rwose wapi? Ubwo ngubwo uribeshye. Ako se Mawusha reka mubwire njye hari n'ibintu bisigaye bincanga pe. Nawe reba akakazu twajemo nese ko nanabyumvisha uvugana na boss ko tuzahindura inzu ko tugiye kongera tukimuka koko mwamba bari tukimuka tukabigira vuba kubona rwose ahantu tutagira n'utwumba two hejuru. Ntago rwose aha hantu byavamo mubigire vuba rwose. Ihute se tamugamba aho ngaho ihute uzana ibyo ngutumye. Sare ka ngende Mawusha reka nihute.
Kesi tamutenda bujino nako naze mu rugo. Sorry boss, narangaye pe. Mwaramutse. Mukuna musanga ndamutse neza. Mwaramutse ngira ndongera kundamutse neza ko yagiye. Tamutse neza. Kuri kibazo. Kakora nigire mu kazi. Akasagiye kadakorwa. Umva ko nigenje. Ubu noneho ndamuherahera. Ngeze naho nsuzugurwa n'umukozi koko. Man, with this. Man, no, njyewe ngo niyo chance yanyu ngo hayi. This is the last chance, bro. Like ubu ngubu indirimbo ndashaka hanze vuba, like soon as possible. Bro, man. Like, let's make it big, you know. Ntari bimani nje ndayari reka dukora umuzigo wa danje abantu tubasaze. Sibyo? Sokora mvuga kuvuga ibintu byinshi man, ntabwo ibingaye. Gusa nakubeshye. Oya bro. Sinzi kuzazamuka ukitwarira. Kuko kuri iyi si no muri iki gihugu nta muntu nigeze numva witwa gutyo wateye imbere. Sibyo ibintu ndakubwiye ko ngiye nshaka gusa nk'abandi. Okay. Jya kuri ibintu byinshi man, ko dukora akazi katuzanye. Kandi umva bro, ntabwo nshaka ngo nkoreshereze ibintu byanyu mu by'amafaranga. Like this is the thing. Gitangiye koresha ibimana. How support za nane. Guitar. You hear me? Like you feel me, bro? Fati bora bari koresha. Banzi gerageze. Ntabwo ngiye piano nyishaka bro. Jya kuri microphone one. Egera microphone dukore. Yeah. Tangira one. Uretse bro. Eko natanya. And I don't care what like uretse gato twongeye tanye. Riri. Oya, nakubwiye oya. Mani sibiki. Nakubwiye reka ngushyiremo piano niyo ushoboye. Hari babirenze se mano oya nta piano nkeneye ndashaka gitari mani dukore. Okay, komeza. And I don't care what they think about the love we have for each other. Nah. And I don't know what they've seen in us to hate us more than anything. No. For a reason. Riri, amasaha yawe yageze. Yageze mfite indi gahunda y'undi muntu. Yageze. Fasha, time is up. Fasha usohoke. Sohoka. Mfite undi muntu ubu ngubu tuvugana. Kumenya wakora stage nyishyira hera haraniho hanini fresh stage nayishyira ngita magaraga cyane no hano huzuye nk'abafana turebe ako shandibutse bitya se gusa nakwica umufana oya turi netesha sone natuzaniye iki umva number 2 tuse twa andi cyangwa tutwa keza oya kanipimi sikona imana nyiri mugo nari ngoye kaga stage nako neza oya nacishije pi tumutusha
neza nameze nkaho ari utwo bankoreye kuri stage. Noneho icyo gihe ubwo nyine urumva hano hose hicara abantu, noneho MC ahita noneho ampamagara, tuvuge ngo MC arampamagaye, ahita avuga ati Carine poet kuri stage. Noneho akibivuga nanjye mpite nza kurumva meze neza njinji no kuri stage ngo pa nahita mvuga poeme yanjye. Iyi si ndayivuga nemye, narayibonye, nyibona ntuje ndetse ntatuje, nyibona yose ndetse n'ibyayo ni amabanga si ibyo mbeshya, ngo ni ibya kiliziya y'ubu ngo yakuye kirazira iwacu sino ni mu icumbi, twikuba hasi nta gasambi, mbabare none mbone bukeye, numuke ndeba nseke bashima, ya mashagaga yo mu bugwari n'umugwi mwiza mpora mpimbwa ngahimba wari kombezi. Mbega isi iradusiga ikanadusonga ikadususurutsa ngo nicyo sango, kandi ibeshya yo gapfa ipfusha imfubyi nta pfunwe, ikadupfumbatira ubutunzi ntiduhe umutima. Nabivuga Kari, uzi ko ugiye gusara neza ariko se Kari, ibintu urimo ni ibiki? Ariko mbabarira usubiremo ibyo ariko urakora ndebe n'ukuri. Karicaranga nibyo byiza wenda. Ariko mabusha nyine mu muvugo nayo ndimo nditoza, ndimo ndareba ko nyine igihe nzabona ahantu njya kuvugira nyine subiramo nyine ndebe. Yewe subira yenda wumva amagambo gusa kuko ibya stage nari narabimenya nibwo neza winjiye, aribwo nari ngitangira. Nabonye ingene wahereye witoza. Nyine biravuga ngo nyine uwo muvugo witwa iyi si ndayivuga nemye, narayibonye, nyibona nuje ndetse natuje, nyibona yose ndetse n'ibyayo ni amabanga si ibyo mbeshya, ngo ni ibya kiliziya y'ubu yakuye kirazira iwacu sino ni mu icumbi, twikuba hasi nta gasambi, mbabare none mbone bukeye, numuke ndeba nseke bashima, ya mashagaga yo mu bugwari n'umugwi mwiza mpora mpimbwa ngahimbarwa ariko mbezi. Mbega isi iradusiga ikanadusonga ikadususurutsa ngo niryo sango, kandi ibeshya yo gapfa ipfusha imfubyi nta pfunwe, ikadupfumbatira ubutunzi ntiduhe. Sibyo bintu ko numva ari seriye. Umuvugo wawe ko numva sha pe ni mwiza. Ndagira ngo nabasusuguye. Ni ukuri ndumva tuvuga isi yo nuko yabaye. Nanjye mba nicaye nkabitekereza nkavuga nireka nandika akantu nk'ako ngako. Kabisa uwo muvugo ukomeza uri seriye. Ariko se buriya wavuye guhaha ryari watetse? Navuye guhaha kare cyane, nanabihishije pe kera cyane nyejo. Ni ukuvuga ngo ubundi ko byahiye, ikintu nari ngiye gukora, nari ngiye kugenda ngo nzinga ya myenda ya keza yendi nafuze ejo. Ikindi byo guteka iby'imyenda byihorere. Buriya narakubwiye kutazajya wirusha cyane. Ahubwo se mbwira, buriya ibintu wambwiye kare ubu ukomeje wabisubiramo? Ibihise kandi mama nabivuga. Yewe wabanza utari muzima, ariko buriya umuntu asinda icyo asanganye. Ahubwo mbugariza ikintu, buriya umuntu akubikije nk'ibanga, kubwira ibanga waribika ibanga. N'ubu se ntabwo uramenya? Njya kwibanga ndaroza ibanga ukirimbwira ni nkaho waba wibwiye. Njye ibanga nagenda nkaribika hahandi n'ipusi itagera, noneho nkirimenya nanjye ubwo ngubwo nkarifata nkarimira ubunguri no mu nda ngo ku buryo nta hantu byazongera gutungukira. Buriya rero hari ikintu ushaka kukubwira. Ndashaka kukubwira n'ibanga, ariko nimara kubona ko ribitse nkazaguha isi. Nta kibazo ariko nabikora pe. Nkurikije ko waba uribitse na misiyo wayikora, cyangwa se dukwiye no kubyandika
tukabitunga mu nyandiko. Nta kibazo rwose twabikora. None se kuzi kwandika nanjye nkaba mbizi tukaba tuzi gusoma, rega nta kibazo. Ahubwo ngutse akantu, reka ngenda aka kanya nonaha mpita nzana bike, mpita nzana n'urupapuro, ubivuga mbyandika, ubivuga mbyandika, ubivuga mbyandika, none niturangiza twese duhite dusinya. Siko bimeze se? Yireka nihute nyakora Ataraza. Ngo nde ihute yewe ndakubwira ugarutse. To do. Everybody keeps telling me that I'm not enough. Care about me, tell me something. Mfashanjira onchaka kujira. I know I'm not like him, I know I'm not like them. Arikonza